إن الحمد لله، الحمد لله فاطر السماوات والأرض وما بينهما كله، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين ابن عبد الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يقول سبحانه: هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. gushimwa no gusingizwa byihariye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah we muhanzi w'isi zose n'ibirere byose n'ibirimo byose, kandi akaba atajyananizwa no kubirinda no kubiyobora muri gahunda zabyo za buri munsi. Uwo niwe w'ikirenga kandi uhambaye. Amahoro n'umugisha bisaka ari ku mwarimu wacu, umukunzi wacu, umuherereza w'intumwa n'abahanuzi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. We n'abiwe n'abasangiranye ndabe n'abamukurikiye n'abazakomeza gufata uyu murongo n'uyu muyoboro kuzageza ku iherezo ry'ubuzima. Rabbana zalamna anfusana, nyagasani wacu twahuguje imitima yacu. Wa ilam taghfir lana wa tarhamna, turakwinginze ngo tubabarire unatugirire impuhwe, kuko uramutse utabikoze twazisanga mu banyagihombo. Ya Allah, turagusaba ngo uzaturinde ibihano byawe byaba ibya hano ku isi ndetse n'ibyo ku munsi w'imiro. Hutuba yacu y'uyu munsi turaganira kuri aya magambo, kuri izi aya ebyiri ziboneka muri suratu Rahman, aho Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati: hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, ngiyi jahannama abagome n'abangizi n'inkozi z'ibibi bahakanaga. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an, barayizengurukamo ndetse banazenguruka hagati y'amazi yatuye. Aya niyo magambo tugiye kuganiraho. Iri ni iherezo ribi benshi mu bantu bategereje. Ndavuga ko ari benshi, kuko Allah ni ubihamya muri Quran ubwo yakoresheje imvugo ivuga ngo akthara nasa wal jinni, ni benshi cyane mu bantu no mu majini barindirijwe uyu muriro utazima, uyu muriro witanura, uyu muriro waka cyane, uyu muriro urimo ibihano bitazatanga gahenge, bitazarangira, bizahoraho ubuziraherezo. Benshi mu bantu bakaba barindirijwe nabyo. Nta nubwo ari cyo cyago cyonyine, uretse ko bafite abenshi mu bantu bafite ibindi byago bitatu bibarindiriye mbere yuko iki cyanyacyo cyakarundura kigera. Wamahiya, ushobora kwibaza utese ni ibihe. Turifashisha aya muri suratu al-mu'minin, suratu al-mu'minun, aya yaho ya 99 ndetse na aya yaho y'ijana. Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati: hatta idha jaa ahadahumul maut, kugeza ubwo muri umwe muri bazagerwaho n'urupfu. Hatta Allah aravuga aya magambo, aratwigisha muri hikma, muri ubu bugenge, atubwira ngo abantu barigishwa, abantu banga kumva, abantu barumva mawayiza, abantu barayabona n'amaso yabo bagasa nkaho bavugi, bagasa nkaho batumva, bagasa nkaho bavunira ibiti mu matwi kugira ngo bakumve inyigisho za Allah subhanahu wa ta'ala n'umuyoboro mwiza wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abantu bakigira indangare, abantu bakigira intumva, abantu bagahitamo ibyo bashaka guhitamo. Hatta idha jaa ahadahumul maut, kugeza ubwo umwe muri bo urupfu rumugezeho, qala rabbi rij'un, agatangira gutakamba ati: nyagasani nsubiza ku isi. Nyagasani nyongera akanya gato, nyagasani nyongera igihe gitoya cyo kubaho. La ali a'malu saliha mimma taraktu, wenda nagira bikeya mu byo nkora, wenda hari ibikorwa byiza muri bya bindi naretse, nahita noneho nkora kubera ko mbona ko igihe cyarangiye. Kalla imana terekada, inaha kalmatun huwa qailuha, ayo ni amagambo arimo kwivugira gusa, ayo ni amatakira ngo yi, ibyo ni uko byibushya ururimi kuko ntacyo biri buze gutanga. Wa miwaraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ahubwo inyuma yaho hari urusika kuzageza ku munsi
ila yawmi yub'athun, kugeza ku munsi bazazurirwaho bakava mu mva zabo. Aya ni amagambo akomeye aho Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ko abantu twarangaye, abantu dufite ibindi twibereyemo, abantu turimo turarushanwa gusa mu gutunga no gutunganirwa no gushaka neza no kubyara neza no kudamarara no kubaho mu buzima bworoshye, cyangwa twishimiye bufite kimwe aha ikindi aha. Ariko Allah subhanahu wa ta'ala ati umuntu abaho gutyo kugeza ubwo abona pa malakuri magutaraje ati ya rabbi wambabarira ukansubiza ku isi gato ko hari ibyo nakora muri bya bindi naretse. Allah ati ibyo ni amagambo uvuga gusa adafite shinge na rugero, ahubwo inyuma yawe hari urusika rukugose kuzageza ku munsi mwese. Allah ati mwese tuzabakoranyiriza hamwe. Nta kibabaza kigatera n'agahinda kuba umuntu ahabwa ubuzima bwo kubaho, agahabwa imyaka myinshi yo kwitegura, ahanyuma yabona malakuli magutaje akifuza umunota umwe. Ufite iminota ibihumbi n'ibihumbi, ufite amasaha, ufite iminsi, ufite ibyumweru, ufite imyaka, urigishwa rekada n'amawayiza urayabona rega maso yawe. Intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam iratubwira ngo urupfu rwari ruhagije kuba ari inyigisho nubwo abantu batagira andi mawayiza babona. Turahamba buri munsi buri munsi buri munsi. Ubwo niba utabibonamo amawayiza yuko nawe ejo uzakurikira abandi, ntabwo nzi amawayiza azakwigisha. Hanyuma malakuri mauta yaza ukavuga uti wa mana wampaye akanya gato, akanya gatoya ni imyaka ufite wafashe umwanzuro ubu none abigishoboka. Iki rero ni ikibazo gikomeye mwene Adamu arindiriye, mwene Adamu ategereje cyo kubona ubuzima bwe bugeze ku musozo, agahita yifuza ko yasubizwa nibura ku isi akanya gato, ariko ntago bizaba bigishobotse. Nakugira inama nanjye nyigira yuko twafatirana iki gihe uyu malayika tulimauti ataratugeraho ngaze kutubwira ko kakaze twirukankagamo, ya mitungo twashakaga, rwa rushako twishimiraga, rwa rubyaro twahangayikiraga, igihe kigeze ngo dutandukane nabo tugende, hanyuma ibyo byose bisigare bifite undi muyoboro, bifite izindi nzira, bifite ubundi buryo, hanyuma twebwe tugende mu gihe tuzifuza akanya kangana nk'umunota, kandi dufite amasaha menshi dupfusha ubusa ku manywa na nijoro. Icya kabiri n'ubuzima bwo mu ikaburi nyuma y'uko uyu muntu atandukanye, nyuma y'uko uyu muntu yifuje kubaho gatoya, nyuma y'uko uyu muntu asabye n'umunota umwe. Ese muvandi ubundi wabuze neza ikintu umuntu yifuza iyo uyu mumarayika amaze kumugeraho, uzi icyo yifuza mbere y'ibindi byose? وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. التي mwatanze mu byo Allah yabahaye, mwatanze muri bya bindi mutunze mbere yuko umwe muri mwebwe agerwaho n'urupfu. فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب. Nibwo ahita avuga ati nyagasani unsubije ku isi nubwo kaba kanya gato cyane, ungiriye impuhwe nkabona malakuri mautasubiyeyo gato gato gusa ari buhita agaruka, ariko ako ayo mahirwe mato nkayabona. Fa asadaqa wa akum min as-salihin. Ikintu cya mbere mwene Adamu yifuza ni ugutanga. Ikintu cya mbere mwene Adamu yumva yahita akora ni ugutanga isadaka, no gufata muri bya bindi Allah yamuhaye. Kafiruha byaba byinshi bya cyangwa byaba bikeya agafatamo akagira icyo atanga. Kubera iki? Kuko mwene Adamu yamaze kugera muri sakaratul maut, ahita abona ko gutanga ari icyo kintu cya mbere gifite thawabu nyinshi imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ari nayo mpamvu ari cyo yumva yatanga mbere y'ibi. Nyuma yo gutanga wa akumina salihin, nakora n'ibikorwa byiza. Nibihe nibyo byabindi avuga ngo yavuze mukanya ngo la ali a'malu salihan mimma taraktu, nahita ngo ibikorwa byiza muri byabindi naretse. Nanze kwambara ngo nikwize unahita mbikora, nanze gutanga muzira yawe nahita mbikora, nanze gutanga zaka unahita mbikora, nanze gukora sunna nahita nzikora, nanze kwiga nahita mbikora, nabayeho imyaka yanjye ntazi gusoma Qur'an unahita mbyigera unahimi, nabaye imyaka myinshi ntakora zikiri unonono nahi, bya bindi byose mimataraktu bya bindi naretse nahita mbikora. Imana tekalla innaha kalmatun huwa qailuha,
ibyo ni ukubyibushya ururimi gusa, ibyo wabonye umwanya munini cyane wo kubikora wirangayeho. Nyuma y'uko rero Marayika atari buze gusubirayo ako kanya rero hari buyijyane, umuryango wawe ukawusiga, umutungo wawe ukawusiga, urubyaro rwawe ukarusiga, urushako rwawe ukarusiga, famiye yawe ukayisiga. Icyo cyago cya mbere uhuye nacyo mbere y'uko Allah akuratira ya jahannama twahereyeho, icyago cya kabiri ni ubuzima bw'imyaka n'imyaka ugiye kuba muri mwana ndaye. Aya magambo nkunda kuyavuga kenshi ariko ntabwo nzi muvandimwe niba ufata umwanya koko ngo uyatekereze ubwo buzima ubufotore ubu wa mwanya yawe ya hobi after you work utangiye kuruhuka mwo gake utangiye muri wa mwanya wa kuruhuka kwitekerezaho koko uyu mwanya ujye uwufata ugatekereza ukavuga uti ubu nanjye iki gitanda cyiza nzakibyukaho ubaye amashuka meza hari umunsi bazandaza kumbaho gusa ubu hari umunsi bazaba barimo bangaragura boza iburyo boza ibumoso basuka amazi mu kanwa no mu mazuru atanasohoka ubu hari umunsi bazanyambika ipamba ubu hari umunsi nanjye ryiyataka koko nzagenda ndibemo bansegura ikinonko bangirekeho amakamyo y'ibitaka bigende uyu buzima uzaba ugiye kubamo muvandi wabuzi garanti y'imyaka uzamara. Ibi ni bimwe mu byiza umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahawe izindi umma zitabanje. Mu byiza iyi umma yabonye abandi batigeze babona nuko igihe cyacu cyo kuba mu mva kizaba gito pare raporo n'abandi. Nuko imyaka yacu yo kuba muri mwana ndani izaba mikeya imiruka igahitiba. Mu gihe izindi kaumu zatubanjirije abantu bo ku gihe cya Adamu alayhi salamu, abantu ba Nuhu, abantu ba Yakubu, abantu ba Iburahimu, abo bose wumva mu baracyahura n'iza azabu al-qabri, baracyafite imyaka amamiliyoni bari mu nda y'isi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waje ari umusozo w'intumwa amaze irenga igihumbi arimo. Wowe wumva uzabamo imyaka ingahe? Numva nabigusaba muvandi ukabitekerezaho ukumva ko iyi si nubwo wabaho neza ukabaho ufite buri kimwe numva imyaka ijana utayirenza nubwo wayirenza ntago nzi ko wabyifuza wogeze hahandi utamenya winjira utamenya usohotse utamenya icyo ukunda utamenya urimo kuruhanya gusa urebye imyaka y'ubuto bwawe urimo ushakisha ukareba imyaka y'ubusaza bwawe ugafata iyo hagati ariyo wishimira ubuzima ntago nawe wayibara ukumva iyo ari ariko nubwo yabijana nubwo wavuka ukava mu nda ya mama wowe uhita utangira kwishima uwo munsi kuzageza igihe uzagera muri iyi mwana ndani noneho nuyigeramo ufashe ubwo buzima bw'iyo myaka ijana ukabuhuza n'imyaka uzaba ugiye kumara mu nda y'isi uzaba ugiye kuba nawe ifumbire uzaba ugiye guhura n'ibitaka ukongera ugasubizwa neza aho waturutse ukaba igitaka nyagitaka nyagitaka ibitaka nk'ibindi byose. Iyo myaka ni imyaka myinshi muvandimwe mu Isilamu. Ntabwo uzi niba imva yawe izaba ari bumwe mu busitani bwo muri Aljanna, nta nubwo ubizi niba ari kimwe mu byobo byo mu muriro wa Jahanna. Iyi myaka rero uzaba ugiye kubamo ni imyaka myinshi. Nge nawe twakagombye gutegura ikizatuma tuhagera dusanga hari byinshi bitumurikira, hari byinshi bituma ari irungu, hari byinshi bizatuma ubuzima bugenda neza bukaruta ubwo twabayeho hano ku isi kuko nibwo buto kandi tuzaba dutangiye urugendo rw'imyaka mirindwi. Bavandimwe b'Islam, icyorezo cya gatatu, icyago cya gatatu, akaga ka gatatu, naho Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'a ka'annahum ila nusubi yufu, numunsi abantu bazaturumbuka mu mva zabo biruka. Mu yindi aya numunsi abantu bazava mu mva zabo bameze nk'inzige zinyanyagiye, munsi abantu bazaturuka mu mva zabo biruka bacanganyukiwe bagenda batazi iyo bajya basaze yiruka nkajya hagaruka nta cyerekezo nta direction nuko iruka nkagusa abantu bakanagujwe bataye umutwe basaze ari abasaze inyabasaze imana te khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, numunsi bazaba amaso yabo azaba yaciye bugufi
ugusuzugurika kwaba gose kwaba twikiriye kwabarenze dhalika liyawmul ladhi kanu yu'adun uwo ni wo munsi bahoraga basezerana uwo ni wo munsi bahoraga bigishwa uwo ni wo munsi bahoraga babwirwa ngo jahanama irahari imperuka irahari ibihano biraje nyamuneka nimwitegure nyamuneka nimwirinde abantu bakabyumva bamara kubyumva bakagenda bakamera nkaho ari umugani cyangwa ibisakuzo bumvaga hari uwo rero ni uwo munsi ibi byago bitatu bitambutse Allah azaba agiye kubwira abantu ngo هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون ngiye jahanama rero mwahoraga musezeramo bakubwira rekada bakwigisha rekada bakada ukagenda ukigira ikitabashwa ukigira inakoreka ukigira inumva uwo munsi rero noneho mwenyewe muzaba mwahuye يطوفون بينها وبين حميم آن barayizengurukamo barazengurutswa muri jahanama no mu mazi yatuye yabirinduye harimo ava muri uwo muriro arimo abavamo kubera gushya bizengurukaho gusa bavani mu bayisilamu uyu ni umunsi ukomeye uyu ni umunsi abantu bazicara bumve ko iyi si nta gaciro namba yigeze ibamarira kubera iki ibyago bya mbere abantu baziyumvana baziyumvamo bazabona bazatekereza bazavuga bazatura nuko bazasanga ku isi usibye no kubaho neza nta n'igihe bigeze babaho aya ntago ari amagambo yanjye ni amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala hakubwira ati qala kamu labithtum fil ardi adada sinin bazabazwa ngo ariko ubundi ku isi mwabayeho imyaka ingana umuntu yabayeho imyaka ijana hari n'abayirenza rwose akagera mu ijana na makumyabiri Allah umuntu yamuhaye kuramba hari abatubashije babayeho magana hari n'abagejeje mu bihumbi byo kubaho ariko abo bose bazabazwa ngo ku isi wabayeho igihe kingana iki qalu labithna yawman aw ba'da yawm bazavuga bati ku isi twabayeho umunsi umwe cyangwa se igice cy'umunsi nta muntu ya umal qiyama uzumva ko ku isi yabayeho igihe kirenze umunsi harindi aya Allah avuga ati bazavuga ngo twabaye kanahum ni nkaho bazumva batarigeze baba kuri isi illa sa'atan min nahar rutse ko bazumva ko babaye hisahim abitwa rero ko barambye noneho babayeho mashallah ngo bariye zabusuka abandi baba bazavuga ngo labithna yawman twabayeho umunsi awo ba'da yawm cyangwa se ni nk'igice cyawo nta nubwo bazumva ko umunsi wose baba barawubayeho kandi baratunze barabayeho barakora bakora amanywa ijoro bakora ijoro banga kwiga Qur'ani kuko nta mwanya wo kwiga bafite banga gusoma kubera ko nta mwanya banga tahajudi kuko bakirwaga n'ijoro bategereje ko bucya ngo bajye mu kazi banga gutanga kuko bari bakunze imitungo yabo cyane banga icyo gihe baragenda babaho kuko baradamarara Allah bashyiramo baraka baratunga ariko uno munsi bazaba bavuga bati ma aghna anni maliya nta kibyo nari mfite bya mariya ya bakoko imitungo hari icyo ya mara abantu bakagombye kujya batanga ibyo batunze byose bakabihereza mara kuri mauti kugira ngo badapfa abantu bakagombye kuba bagira ibyo abantu bari kuza bakagombye kuzazuka bafite ya mitungo bari bafite ya mitungo bari barashatse nibura ikagira ikibamarira ariko se yazazukana nayo gute n'aka kanya umuntu apfa akamanuka muri mwana ndani nta nagasheka amanukanye halaka anni sultaniya nta nubwo ari byo gusa n'icyubahiro nari mfite cyaruretswe n'icyubahiro nari mfite cyaruramye nagendaga mu modoka nziza nambaraga neza nari ntunze nari mfite abakozi nari mfite abo nkoresha nari mfite icyubahiro nari mfite ubwami nari mfite abantu bari banzi n'umuntu ukomeye halaka anni sultaniya icyo cyubahiro kizaba cyarangiye cyaravuyeho nta n'ukibyibuka kuko ibyo byigeze binabaho uwo ni uwuhe munsi lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min allahi shay'a ni umunsi imitungo yabo ni umunsi urubyaro rwabo ntacyo bizaba biri bubamarire iyi aya Allah yakunze kwivuga muri Qur'an kuko ubundi nibyo abantu biratana
hano ku isi agaciro k'umuntu icyubahiro cy'umuntu ubwiza bw'umuntu ibyo umuntu yiratana mbere y'ibindi ni ukuba yarabyaye akaba afite n'umutungo afite abana yigishije amashuri yose bayamaze yo bize mu mahanga bagenze mu ndege bakoze ibintu byose bishoboka nawe imitungo ari hari yari yahaye abana ari yahaye abuzukuru yahaye abuzukuru zahari yaragiye arishima aradamara ati ma aghna anni maliya ibyo byose uzasanga nta kintu byigeze bimara uzasanga n'imitungo n'urubyaro nta kintu bakumarira nabo ubwabo nta kintu bifashije imitungo yaranarangiye wicara uvuga ute halaka ani sultana icyubahiro nari mfite cyararangiye ntanubwo bamenya ko na nakigeze muri babandi wasuzuguraga muri bandi wafataga nk'incakarafu ziraho wenda ari bo barema kuzamuka mu ijuru mbere yawe wowe ukirimo kubazwa ngo ariko ibi wabibonye gute ubundi wabikoresheje mu zihe nzira ese imbere y'Imana wari waritwaye gute bavani mu Islam nabagira inama nanjye nyigira yuko tugomba gutinya uyu munsi kuko ni umunsi uteye ubwoba ni umunsi w'icuraburindi ni umunsi w'agahinda ni umunsi w'umubabaro ni umunsi abantu bazaba batagifite icyo bapfana Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati afahasibitum annama khalaqnakum abathan aw wa annakum ilayna la tarji'un la turja'un ese mutekereza ko afahasibitum ese mwibaza niko mubikeka annama khalaqnakum yuko twabaremye abathan dukina mutekereza ko kukore Allah subhanahu wa ta'ala avuga amagambo akomeye ariko ntabwo nzi ko tujya dufata umwanya wo kuyatekerezaho likulisha insababa buri kintu cyose kigira impamvu rebe bikuzengurutse byose urebe kubaho kwa urebe gukora kwa urebe nta kintu na kimwe kuri iyi se kitagira impamvu none Allah arakubaza afahasibtum annama khalaqnakum abatha ese mutekereza ko twabaremye dukira ubu mwe tubarema nta mpamvu twabaremye uburi hano ku isi wumva ko impamvu Imana yakuremye ari ugukora gusa ugacuruza ukinjiza amafaranga ugashaka ukabyara iyo niyo mpamvu ubwo tagati Imana yakuremye ni none se utekereza ko Imana yabiremye ari ubufindo gusa hakunda abana bajya hariya bagatoba ibyondaga nawe burya bikora afite impamvu yabyo wa annakum ilayna la turja'un cyangwa wenda mutekereza ko igihe twabaremye nikirangira mutazongera ngo mugaruke wacu tubabaze ibyo mwakoze Allah kongera mu yindi aya wa ma khalaqna as-samawati wal ard wa ma bainahuma ra'ibun nta nubwo twaremye isi ngo tureme ikirere tureme ibirimo aho hagati yabyo twikinira ntago twabiremye turi mu mikino Allah yaremye isi ayishyiraho imisozi ayishyiraho inyamaswa ayishyiraho ibintu byose yibonaho arangije areme ikirere ashyiraho imibumba ashyiramo ukwezi ashyiramo izuba ashyiramo amanywa ashyiramo ijoro ashyiramo ibyo byose ntago yabikoze akina byari ukugira ngo wowe bigufashe walaqad karamna bani adam mu bintu byose Imana yaremye Allah yahaye agaciro kurenza ibindi byose mwina damu ariko wakagombye kubona ko aya manywa ari Allah wayaremye ijoro ari we wariremye iyi mvura ari we wayiremye izuba ari we wariremye iminsi ibyumweru imyaka ibyo byose ari we wabiremye kandi amawe y'izura yabona buri munsi wari we wese igihe kigeze acaha akagenda undi nawe ejo akagenda nawe ejo uzagenda nanjye ejo nzagenda n'undi ejo bundi azadukurikirayo twese kuzageza uyu munsi turimo kuvuga ubwo Allah azigarurira ibi bintu byose iyi sive hishirira irangire ibi byose tuyishyiraho tuyitaka tuyubaka tuyigira neza biveho birangire hanyuma buri wese atangira abazwe akurikije ubushobozi yahawe ubumenyi yahawe imbaraga yahawe n'imyaka ubu nge nawe dufite amahirwe kuba tukiriho aba abaryamye mu mva hariya barifuza ko babona n'izuba rimwe barifuza ko babona n'umunota umwe barifuza ko babona n'agahe gatoya ariko nge nawe turabifusha ubusa rimwe na rimwe tukabimara tukabispendinga gusa mu gukora ibidashimisha Allah subhanahu wa ta'ala mu gukora ibyo Allah yatubujije nibyo intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatubujije bavana wa Islam
uyu munsi twakagombye gutinya imana subhanahu wa ta'ala iratubwira iti fa idha nufikha fi sur ubwo tuzahuha mu mpanda ubwo tuzategeka malaika serafira akavuza impanda isi kavaho nibiriho byose bibirere bigashwanyagurika ibihejo bigahananuka isi gashiraho imperuka ikaba fala ansaba bainahum yawma idhin nta sana abantu bazaba bagifitanye ntago umuntu azavanga uyu ari inshuti yanjye uyu yari ishumi yanjye uyu yari umubyeyi uyu yari umuvandimwe uyu yari umugore wanjye uyu yari umugabo wanjye uyu yari umwana wanjye amasano azaba yarangiye wala yatasalun nta nuzaba bazanga ariko kanaka ari he ariko kanaka bimeze bite ariko kanaka ko yari umufasha wanjye ko ntamubona ariko kanaka ko ari umwana wanjye nabyaye ariko abantu bose bazaba bacanganye kiwa maso yaturumbutse yawma niyaj'ala lwiridana shiba ni umunsi n'uruhinja rwavutse ruzaba rwahindutse umusaza yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa ni umunsi abamarayika badakora ikosa batanibeshe badakorana mistake namba nabo bazaba bahagaze la yatakallamuna nabo bafunze iminwa nta gutinyuka kuvuga rino munsi wijimye no munsi ukambije agahanga no munsi wicura burimbi uradutegereje turawigishwa amanywa n'ijoro ariko twanze kumva tuzashaka kumva kandi gihe cyaturangiranye bavandimwe wa Islam uyu ni umunsi Allah yagarutseho keje cyane ni umunsi intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yigishije abantu arabigisha akoranya umuryango we abagira inama kuko nubundi utera uburezi arabwibanza nta nundi wakubabaza kurenza wa wundi mwarimu ufitanye isano kubera ko yari umubyeyi wawe kuko yari umwana wawe kuko rwari urushako rwawe kuko wari umuntu wawe wa hafi aba nibo bakagombye kuba bababaje kurenza abandi niyo mpamvu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atubwira ati la yati qauman yawma alqiyama bil a'mal yabwiye abantu bati bantu banje famiye yanje abantu ntibazaze yawma alqiyama bafite ibikorwa byabo bakoze swala zabo bazisaye neza suna zabo bazikoze neza ibisibo byabo barabihagaritse barabifunga babishyira hariya ku murongo isadaka zabo barazitanga zaka zabo barazitanga bita ku mfubi bita ku bakene bita ku bapfakazi bita ku banyantege nkeya bakora ibikorwa byose Allah yabategetse hanyuma wataatuni biduniya namwe muzaze mwarashatse isi gusa mwarashatse amafaranga mwarashatse imitungo ngo mwaguze amafamu ngo mwaguze amamodoka mugendamo ngo mwaguze mwaragiye murarundanya mushyira hariya fatakhuruna ya Muhammadu hanyuma nimubona ibyo byose byararangiranye n'isi ibyo mwashatse byose byararangiye nta gaciro bikibafitiye hanyuma ngo abari bwo muzanzira hariya ndimbo nkora shafa'a ntakambira abantu mvuga nti ya rabbi abantu banje mwabajya hanyuma ngo muzaze mwumbwira ya Muhammadu yewe mwana wacu yewe nadura ntuzi ko nari nyokorume ntuzi ko nari isko wanyu ntuzi ko nari nyogosenye ntuzi ko gutese kandi aya yakubwiye ngo fala ansaba bainahum yawma idhi nasa n'abantu bazaba bagifitanye mwimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiye ati fa aqulu nzababwira ngo la qad balagt nzababwira ngo ntacyo obakakanya ntacyo mfana namwe narababwiye narababuriye narabigishije ubutumwa bwose Allah yampaye nabo bagejejeho ntabwo rero ubwo tuzaba tugiye kugira nisano ahubwo tuzaba dupfana ibikorwa niyo mpamvu yakomeje mu yindi mvugo avuga ngo inna awliyai yawma alqiyama almuttaqun abo tuzaba dufitanye isano kuri uwo munsi w'imiruka niba abandi baranzwe no gutinya isano abantu bazagirana kuri uyu munsi uteye ubwoba gutya ni iyihe nuko abantu bazaba barakoze nuko abantu bazaba baratinye nuko abantu muzaba muhuriye munsi y'igicucu cya arshi nuko abantu muzaba muhuriye mu mpuhwe za Allah nuko abantu muzaba mwinjira muzamukana kuri surato mwinjirana muri aljana watahiyatuhum fiha salam mwese mubwirwa assalamu alaikum mwese mubwirwa salamu mwese mubwirwa ngo ni mwinjire inasaya ku mashkura umuhate mwagize imbaraga mwakoresheje byarashimwe byarakiriwe ngaho nimwakira ibihembo byanyu ariko bitabaye ibyo nta yindi sana abantu bazaba bafitanye nta kindi abantu bazaba bafana Allah subhanahu wa ta'ala ratugira magambo akomeye cyane atugira ati
تلفح وجوههم النار تلفح وجوههم النار وهم فيها كالهون bavandimwe b'isilamu ni umunsi uburanga buzashiririzwa ni umunsi uburanga buzaka bugashirira bugahinduka amakara imana iti wahumu fiha kalihun muri jahanama bazaba bashinyitse bazaba baboroga bazaba bashiririye Allah subhanahu wa ta'ala ati alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun abantu gutakamba abantu gusaba imbabazi abantu kuboroga babwira Allah ati nyagasani watugiriye impuhwe nyagasani watubabariye nyagasani watworohereje Allah azababaza ngo alam takun ayati tutla alaykum ese amagambo yanjye ntago mwayasomewe ese izi aya izo hadithi ntago zabagezeho fakuntum biha tukadhibun mukabihakana gusa bakababwira mukamera nkaho mutumva ntago byabagezaho mukanga kumva qalu rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qauman dhalin bazavuga bati nyagasani ububi bwacu bwaradushutse ububi bwacu imitima yacu kwanga kumva byaradushutse turangije tuba mu bantu bayebye turangije tuba abantu bahuye n'akaga n'agahinda Allah azabihorera abavandimwe ba Isilamu kugeza ubwo bazavuga bati rabbana akhrijna minha rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimin mana turakwinginze dusohore muri jahannama tubabarire tuvemo nidusubira nitwongera fa inna zalimin rwose tuzabe abahuguza tuzaba bahombye rwose ibihano byose bizaza noneho tuzabyirengera Allah igisubizo Allah azabaha nta kindi bavandimwe wa Isilamu azababwira ati qala akhsi'u fiha wa la tukallimun Allah azababwira ngo nimuzibiremo nimuzibe nimuzibire muri jahannam wa la tukallimun kandi ntimunamvugishe nimuzibire muri jahannama kandi nta magambo yanyu nshaka kumva bavandimwe b'isilamu ibi bintu koko nibiba ubu abantu bazavuga ko imana yabarenganyije abantu barigaragura mu byaha ku manywa na nijoro nta n'ubikora atazi ko ari icyaha iyi saha ya none nta muntu ukora icyaha atazi ko ari icyaha arimo gukora ntawe noneho ikibazo kikaza kivuga ngo ubu kubireka noneho byagutwariye wakoze ibyaha nibyo wakoze ibyaha uyu munsi wabikoze n'ejo warabikoze n'ejo bundi warabikoze mu kwezi gushize warabikoze n'umwaka ushize n'imyaka yose yarangiye wakoze ibyaha wasuzuguye Allah usuzugura Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam byakumara iki ubu inyungu urimo kuvana mu byaha ni iyi ubu umutima nama wawe wakagombye kukubwira ngo ibyaha nakoze birahagije reka nkore tawuba ngarukire Allah subhanahu wa ta'ala ibyo byose Allah arabikwemerera arakubwira ya ayuhaladhina amanu yemwe abemeye tubu ilallah nimwicuze kwa Allah tawubatan nasuha ukwicuza kudasubira mu byaha nimwicuze Allah arabababarira nimusaba imbabazi zaho mwagomye zaho mwarengereye zaho mwakoze ibyaha Allah ahita yareka kubababarira ariteguye kubabarira no kubezaho ibyaha byanyu byose Allah kuko atuzi kurenza uko twiyizi anabona ko dushobora kugira impungenge z'ubwinshi bw'ibyaha twakoze kuko niko umuntu ateye abantu bakora ibyaha yagera akavuga hari umuntu umuganira akavuga atari ubukweri nanjye Imana yambabaye kubera ibyaha yakoze akicara akareba kata zose yanyuzemo akavuga ati ya rabbal alamin nararengereye ubu nakagombye kugaruka ariko subimana izambabarira
kuko ibyo Allah nabyo abizi yatuzaniye aya yihumura aratubwira ati la taqnatu min rahmatillah ntimuzihebe mu mpuhwe za Allah subhanahu wa ta'ala wenda mwumva ko mwakoze ibyaha byinshi wenda ko mwumva ko mwarengereye wenda mwumva ko Imana itababarira kubera ubwinshi bw'ibyaha Imana tina Allah yaghfiru dhunuba jami'a Allah yiteguye kubabarira ibyaha byose uko byaba bingana ugatangira bundi bushya ayo mahirwe yose Allah yarayaguhaye ukwezi kurashira icyumweru umwaka ibiri itatu mpaka imvi ziraza mpaka uruhurura umubiri n'amagufa biratandukana Allah gifunguye iyo miryango none ubakakanya akakanya Allah nakubwira ngo ziba kandi ntana magambo yawe nshaka kumva ubu tuzavuga ngo Allah yaraturengeje ubu tuzavuga ngo Allah yaraturenganyije ubu tuzavuga ngo ubu ayo mwanya ntaguhagije kuvuga ngo uburyo nagomeye Allah birahagije reka nshe bugufi imbere y'amategeko ye ni umpa umwuka wo guhumeka ni umpa amaso ndebesha ni umpa ubwenge nkoresha ni utuma amaguru yanjye agenda ni utuma amaboko yanjye buja ni utuma umubiri wanjye anabishatse akakanya agahita mbwira ngo gumaho nahita mba paralyze sinongere guhaguruka ngo nibyo byahambijemo ayo mahirwe yose urayapfusha ubusa ugategereza kuzabwira Allah ngo akhrijina mini hadusohore muri jahannama fa in udina nitwangira nidusubira icyo gihe nyuma y'iyo myaka yose nyuma y'igihe kingana gutyo nibwo dutegereje kuzakora tawuma no kubwira Imana ngo tubabarire ntabwo tuzongera qala akhsaghu fiha nibwo Allah azavuga ngo nimuzibire muri jahannama wala tukallimuni kandi ntimunamvugishe ntago nshaka kumva amagambo yanyu abantu bazaba baterwa gahinda niki wala ta'mun illa min ghisli uburanga burashira Allah kabongera ubundi buragaragurwa mu muriro Allah bugashira umuntu agashya gakongoka agahabwa undi mubiri mushya nawe ugashya ugashira Allah niyo mpamvu yitwa umuriro utazimanye none se wakomeza kwaka abantu bapfuye wakomeza kwaka ukora icyo ni uguhabwa umubiri ugashira ugahabwa undi ugashira ugahabwa undi barimo bararya iki se la akiluna min shajar min zaqum ni ibiti byaza kumu bisharira by'amahwa nabyo biteye mu muriro nibyo bizaba ari ibiribwa byabo imana ti wala ta'amun illa min ghislin nta n'ibindi bazaba barya uko umubiri ukongoka uko uburanga bwabo burimo gushiririzwa bashinyitse mu muriro nkuko aya yabivuze uko barimo gushongonoka umuriro ubatwika amazi amaraso amashyira byatuye nibyo bazaba barimo barya wa ta'amun dha ghusla ni ibiryo Allah yise ngo ni ibiryo bisepfuza ibyo nibyo biribwa by'abantu bo mu muriro umunsi ugashira icyumweru umwaka indi imiliyoni na miliyari n'indi mibare yose abantu bari muri ubu buzima bavuza induru baboroga bataka barira mana watu wabaduka tuvanamo uko tutazongera kandi barahawe umwanya munini wo kwicuza no kuva mu byaha bakabababarira ibi byose bitaramo la yaakulu illa al-khati'un Allah nta bandi bazabaho muri ubu buzima nta bandi bazarya ibi biryo ngo banywe ibi binyobwa usibye abara abanyabya usibye banze kumva usibye banze guhindukira usibye banze kwicuza ibi nibyo biryo byabo bazaba barimo barya bavani wa Islam Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira aratuburira aratwigisha araduhendahenda duhindukire hakiri kare aba bantu bari muri ibi bihano bazasaba marayika marayika watu babari ukatwica tukavaho tukarangira ntago urupfu bazarwifuza ntago bazarwifuza ariko ntago bazarubona aba bantu bari muri uyu muriro igihano gikomeye cyane kizabababaza kurenza ibindi nuko ubuzima bwabo batazabona Allah subhanahu wa ta'ala wamubona gute waranze kumwe wamubona guta kubwira ukavunira ibiti mu matwi wazabona Allah gute ubwo abandi bazaba bamubona uburanga bwabo bwerirana biteguye kubona Allah subhanahu wa ta'ala aba bantu bo mu muriro ntago bazabona Allah na rimwe ntibazifuza urupfu ngo barubone ntibazifuza na kimwe mu rwego rwo korohereza ngo bibagereho muvandi wabyemeye ko ubuzima ari bugufiya
wabyemeye ko ubuzima ari butoya ukagarukira Allah bigishoboka. Allah arakubwira ya ibn Adam, yewe mwene Adamu, khalaqtuka lil ibada, nakuremeye kungaragira, fala talab, wikina n'umwanya, wikwemera ku munsi gucika, wikwemera kujya kuryama urangije umunsi wawe, ngo wemere kurambika umusaya hasi utabanje kwicara ngo utekereze ngo ariko uyu munsi nakoze iki kuri mishori yanzanye hano ku isi. Wacuruje alhamdulillah, wahashya alhamdulillah, watetse alhamdulillah, wariye alhamdulillah, wasevinze alhamdulillah, ibyo wakoze byose alhamdulillah, good, ni byiza, ariko kuri mishoni nkuru nyamukuru Allah yakuremeye ya ibada, Allah yakuremeye ya ibada, uyu munsi nakoze iki. Ntukemere ko ibirisi agushuka ngo uryame utabanje kuvuga ngo uyu munsi urarangiye, ntuzagaruka, nzongera guhura nawe yawe mu kiyama, urimo nshinja ku makosa nakoze cyangwa urimo nshinjura kugeza nakoze, none uyu munsi nawe ukoze mwiki ntegorera ejo hanjye hazaza. Wikwemera ku munsi umwe ujya kuryama ngo urambe ku rubavu hasi utabanje kubaza nafsi yawe iki kibazo. Iman tuwa kasaratu laka rizikana falata tabu. Kandi nagushyiriyeho riziki zagutunga ntuhangayike. Riziki tugomba kuyishaka ariko ntago ari yo ya mbere, kuko n'utagira amaboko n'amaguru n'ubwenge bwo kujya kubikora riziki arayibona. Guko gushaka riziki ni impamvu gusa Allah yarayiteguye, nubwo yaguca amaguru akaguca amaboko akakuvana mu amaso akagukura mu bwenge, riziki yawe igihumeka kuri iyi si irahari. Allah rero ati naguhe rizqi izagutunga, naguhe amafunguro azakubeshaho, byo ntibizaguhangayikishe, ahubwo hangayikishwa n'umwanya wawe mutoya ufite, hanyuma ushobore kuzuza ibada zawe, ushobore kuzuza ibada zawe. Menya ko ubuzima ari butoya, menya ko ubuzima ari bugufi, utangire gutegura iherezo ryawe hagisho bigishoboka bigikunda, kuko umunsi uturindiriye hariya ni umunsi mubi cyane. Abantu bifuze gupfa babibore, basabe kureba Allah ntibabibone, basabwe kuvanamo ntibabibone, basabwe Allah ati nimuzibe kandi ntabwo nshaka kumuvugisha amagambo yanyu, ntabwo nshaka kuyumva. Mwahawe umwanya muremure cyane wo kwicuza no gusaba imbabazi. Nta n'ubwo Allah azaba agiye guhanira abantu ko bakoze ibyaha, kada azaba agiye kubahanira ko banze kwicuza. Allah azaba mu kiyama azajya kubaza mugaragu wanjye, kuki wakoze ibi narabikubujije? Aha uzajya uvuga uti nari umuntu, kuki wakoze ibise shaitani yaranshutse, kuki wakoze ibise nagize imbaraga nyiye, kuki wakoze ibise ububi bwanjye bwaranshutse, kuki wakoze ibi, ibyo byose anabira. Aha izo mpamvu zawe urazitanze inonoho indi noneze kuki utiyicujije, ngaho utanga impamvu bibare ko ubu none hari bwo babikubaje, kuki utiyicujije se? Niba warabaye imbata y'ibyaha nizihe mbaraga? Umuntu banamubwira gusara salatu al-fajr bikamunanira, ariko bamubwira ngo hari ikiraka kiri ahantu hasa kuma bayabyuti, none se ubwo ntago tubyemeranya ko ari imitima yacu yanga kumva? Niba umuntu yakubwira ati mfite ikiraka ahantu hanaha uze tujyane mu gihugu kimihi cyangwa ahantu hanaha tujye mu kiraka, ukarege isaha saa kumi ukaba wabyutse watangiye koga no kwambara na subuhi ikaza gusanga wagiye, kuki fajiri yikunanira se? Ubwo bivuge ko Allah nibye nta gaciro urimo kubiha, ahubwo hari ibindi ubona bibirenze. Ngo ni umunsi w'ibihano rero, ntago ari umunsi wo kwicuza, ntago ari umunsi wo kubona ko ibyo warenzweho hari ibyo wakagombye kuba urimo gukora. Ndasoreza ku magambo ababaje cyane bavana mu Islam, aho Allah subhanahu wa ta'ala tubwira bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. أين مقام بالم سورة الأحزاب آية من قتانات نقتانات الله تبقراتي يوم تقلب وجوههم في النار يوم تقلب وجوههم في النار نومون سبران غبغاب وزاقر غرغو ممورر وجهنم
numunsi uburanga bw'abantu buzagaragurwa mu muriro yakuluna bagatangira bakavuga bati ya laitana mbega igihombo mbega gahinda ata'ana Allah yatuza kumvira Allah wa ata'ana rasul tukanumvira nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ariko abantu bazabivuga igihe cyabarenganye abantu bazabivuga igihe cyarenze inna hadhihi tadhkira bavandimwe abayisilamu uru ni urwibutso ya ni amahirwe ugifite kuba nibura ubyumva hari abageze muri mwana ndani batarabona ayo mahirwe faman shaa takhadha ila rabbihi ma'aba uwashaka yatangira gutegura inzira ye hakiri kare izamugeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma fashhad mana bo muhamya yuko ubutumwa tubutanze Allahumma fashhad Allahumma fashhad Allahumma fashhad Allahumma atikh rikhabana wa rikhaba abaina wa ummahatina wa azwajina wa banatina wa awladina wa asratana minan nar ya ilahi al-awwalina wal-akhirin Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allahumma inna na'udhu bika minan nar.